so Pst Theo ni umuntu nzi wari ufite iyo discipline no kwicisha bugufi nubwo nagize amahirwe yo kuvugana nawe. So ibyo kintu navuga ngo ikintu ntago navuga ngo nicyansigiye kuko deja namwigiyeho yuko nyine ibyo bintu ari ibintu ngomba kwimakaza cyane kurusha uko mbikora kurusha uko nabikoraga. So ngomba kwishyira imbaraga cyane ko ari byo byakugeza ahantu kure cyane nyine ukavuga uti nyine se siziki nyuma yo kugenda. Ngo bwa mbere mbanza gushima Imana kuko nituma dukora ibi ngibi. Imana itagushoboje ntacyo wakishoboza. So nshima Imana. Secondly nkashima umubyeyi wanjye ko buranatangiye umuziki. Mfite umubyeyi wa mama Gusa ariwe Mfite, yaramfashije mu bushobozi buke cyane yari afite, byari bigoye cyane ko yamfasha ariko yarabikoze. So numva ni intambwe navuga ngo yampaye imbaraga cyane yo gukomeza kugenda. So bwa gatatu ikintu nanatsindagira cyane Alright, nkononje bayikaza cyane kuri Legacy TV. My name is still Lil Park. Niyo bakobwa ruko. Kubaniga ni Big 5. Alright I. Mwebonye ndi kumwe kabisa n'izina niba ndi muri Edeni. Niba ndi kumwe n'Inana, niba ndi kumwe na Papa simbiza ariko waravyivugira by the way. Ikaza cyane Mr. Asante sana Big Brother. Ndishimye cyane meze fresh sana. Uri Inana, uri muri Edeni, uri hehe? Umwana w'Imana ahubwo. Ndi umwana w'Imana. No naho ngaho. Yeah man. Alright, so of course nitwa Chriss Eazy. Numwe mu bantu bari mu rugendo bazamuka bameze neza cyane kabisa. Pe rwose bafite ikintu cyitwa mu musaruro mwiza cyane kandi bafite success. Baba succeeded. Sibyo? Chriss. Yes. Umeze ute uyu munsi kuri mugoroba na ku nijoro by the way twageze mu ijoro? Yeah. Meze fresh ndishimye of course kidurije hano no guserebura cyase no kwishimira imyaka 5 Kigali protocol imaze ihari. So ndishimye cyane, nishimye ku bwa Kigali protocol, nishimye no kwa Chriss ari hano akakanya tu. Yeah man. Ukibona ko ubwa mbere baguhamagara bakubwira ngo can you please join us? Wabyakiri gute? Like ubwo ndavuga kuri Joshua ni umuntu ni inshuti yanjye navuga ngo iri hafi cyane. Nago yambaye call ngo mvuge ngo agiye kunumira mu gitaramo. Ahubwo yampaye call numva yuko ngize ishema yuko Joshua hari kinagezeho. Kuko imyaka 5 nawe urabizi kumara imyaka 5 uri mu kintu n'ibintu bigoye cyane. Hari inzitizi nyinshi uhuramo nazo, hari n'ibintu byinshi uhuramo nabyo bibi n'ibyiza tu. So byaranshimishije kuba icyo kintu gitekereje kandi akigezeho kurusha uko nya Chriss Eazy ko nje utaramira abantu bitabiriye like iri navuga ngo nge ndi kuryita ishimwe tu like i celebration yuko imyaka 5 bamaze tu. Iyo ni Kigali protocol. Icyo gihe mu myaka 5 ishize wari muntu icyo gihe. Dusangizaho gatoya. Chriss Eazy mu myaka 5 ishize navuga ngo yari wa mwana ndi mu mashuri of course matoya vuga ni gusa naratangiye n'ibintu by'umuziki mvuga ni ndi gupushinga ariko ndi kwishakisha se nzabiki nzaba nde nzaharanira iki. Navuga ngo nari umuntu wishakisha ushaka hazajya tu. Yeah man. Ariko nigeze kumva ndeka ngakwibutsa by the way wakivugiye ukuntu bwa mbere ujya kujya muri yari detection ya talent zone wibagirwa indangamuntu. Bibi kibazo mama wagutegera indangamuntu nari mfite bari baramfotoye ahubwo itarasohoka nifite imyaka 16 nayo baramfotoye ariko itarasohoka ntwara mitiwera ahubwo barayanga. Yeah. Ngira ngo n'umuntu wizeye bwa nyuma ngo usanga ngo yinje yagiye. Yari yagiye urumva nyine arutuntu umuntu atabaye muri detail nyinshi ariko ibintu nyine kugira ngo hagire ikigaragara bica mu nzira nyinshi bya danger. Yeah man. Chriss Eazy uri umuhanzi ukabona producer, videographer byose in general. Iyo ubonye igihe umaze na success ufite ngubu niki wicara ugashimira Imana cyangwa n'ababyeyi bawe cyangwa se n'abafana muri rusange? Navuga ngo bwa mbere by the way. Yes. Navuga ngo bwa mbere mbanza gushima Imana kuko nituma dukora ibi ngibi. Imana itagushoboje ntacyo wakishoboza. So nshima Imana. Secondly nkashima umubyeyi wanjye ko buranatangiye umuziki. Mfite umubyeyi wa mama Gusa ariwe Mfite, yaramfashije mu bushobozi buke cyane yari afite, byari bigoye cyane ko yamfasha ariko yarabikoze. So numva ni intambwe navuga ngo yampaye imbaraga cyane yo gukomeza kugenda. So bwa gatatu ikintu nanatsindagira cyane nshimira abantu duha ibintu dukora. Nshimira abakunzi banjye bakenshi simbita abafana ko hari igihe umuntu akora ibintu ukabona birarenze tu. Abakunzi banjye buri muntu wese ushyigikira Chriss Eazy ndamushimira kuko ibintu dukora nibo tubikorera ntago ari twe tubyikorera. So ndashima ariko bikampa nkunda kubyita ngo ubwoba bwiza bw'uko ngomba gukora ibya danje ku buryo day by day ibintu bizamukaho kumanuka. Niba nkoje projet izi umuntu yumva yuko itandukanye niba ushize nyine harimo ubundi buryohe. Yeah man.
Chris icyo gihe ngira ngo wowe mugane usa nkaho ukiri muri adolescence kambyite gutyo by the way iyo ucaga mu rugo wumvaga inzozi zawe nk'ibingi hari umunsi bizagera ukaba Chriss Eazy wiki gihe uvuga uti nanjye koko hari abantu nareberaga kameme sinzi ngo ni bande uvuga uti man nanjye nzajya kurekara bwa mbere ikindi indirimbo yawe ujya gukingwa bwa mbere yakinwe hewe kuri radio cyangwa kuri televiziyo ukibona cyangwa tukiyumva wumvishe how did you feel? Navuga ngo numvishije ko Chriss Eazy ashobora kuba umuntu utandukanye ibyo nabyumvishe mu gihe numvise indirimbo yanjye yakinwe ku gasobanuye k'umusobanuzi witwa Junior Giti ari nawe music manager wanjye so nabyumvishije numva ni ibintu ni inzozi ziri kubimpamo nyine sinavuze ngo ni iki nshaka kugeraho ariko navuze nti ibi bintu bizashoboka kuko nibe geste ibaye urumva na Junior ashobora yarabikoze ari akantu gato yumvishe indirimbo wenda nziza cyangwa se akunze ariko kuri njye byamaye avantage yuko imbere ari heza cyane kurusha aho ndi kuva so byamaye imbaraga cyane arishimye numva yuko Chriss Eazy yaba umuntu umundi ntatekereza tu nta hantu nge nigeze nifuza ngo nzashaka kuzagira hanga nimvaga nshaka gukura mu bintu byose ndimo tu yeah man hard working yeah man for real hanyuma for real by the way icyo gihe wenda ukiraho ngo ninde wakwinspirinze muri music in general yeah navuga ngo kera ngiye burandi umwana wo mukamenge niho navukiye badevide ko bose baradi ndi mutoya cyane so hari ahantu urumva umuntu wese wabaga zero Riderman so Riderman na yanyigishije the general big man yeah man so Riderman n'umuntu witwa Dani nanone n'abantu banyispirinze cyane cyane Riderman niwe muntu nareberagaho nkavuga ni this is my idol like yeah man muri Miss Sofa ni nk'ihe korabo wakuru ukavuga uti mana uri imana ihoraho nyine unkoreye ibintu by'ibitangazo ukavuga uti yabande ndamutse nkoranye indirimbo nawe najya mu bicu takambwira ikintu ubwo nsigaye mfite mu mutima wanjye niyo marangamutima mfite muri no minsi muri iki gihe korabo yose nzakora ikagira ahantu ingeza nkabona hari impact igize kuri Chriss Eazy wari utarayikora n'uwayikoze nkabona ari imitandukaniro ibyo bintu birandenga ku rwego utakumva nk'ubu mfite indirimbo nshyashya yakiri ku ndimo yitwa Lala niyo nshyashya iri hanze yanjye nawe irandimbo nyine nayo kuba yarabaye kuba banavuze ati Chriss Eazy wazukarimbamo hano thank you so much like kuba yarabaye ikaza mu ndimbo nziza zihari navuga ngo bishimira Imana man like kuri njyewe banumva bihagije ahubwo ngomba gukora kurushaho nkazamuka Felicitation n'umwana wanjye akunda ni witwa Eden barayirimba kundusha kandi njye nirwo nyikina buri munsi ubwo niye cyane dia asenda gukunda dia yaman hari umuntu wambwiye ngo ugira utuntu tw'udustori dusekeje mbababora usetsa abantu ba Legacy TV ugira ikintu nabo babwira ubuti sinza ka story wenda watubwira uzi cyangwa se niba karakuba cyangwa se akarikana umuncuti simbize niwe it's up to you nawe rango yose gusetsa nta kibazo okay none ngira Fred Rufendek navuga ngo ngewe gusetsa urumva iyo ndi kumwe n'abantu banjye bajya babimbwira yuko mbasetsa pe bajya babimbwira yuko ikintu kingora ari nacyo ari nayo mpamvu ntari umukomedi iyo nka gutya ndi kuri kamera kambwa ngo setsa abantu mitanire just kamera no bwayo nkabonera sekeje ngo basi naseta iki so kuba nabasetsa bwo byangora cyane gusa turi kuganisha gushuka nkizemo akantu wenda bagaseka ariko kubipanga byo cyeretse Fred ari hano Rufendek nzagutungura umunsi w'ungushe live aho niyo tabizi ngo pranking none sasa reka ngo setsa umunsi umwe sasa nanjye umunsi umwe n'umustar naramuhamagaye cyo gena kuri radio kuranga mu mujyi handi kuri doro nagura wabimfushe yariyo urumva ndamuhamagara ngo ahitambwa ati sheri bitese nibyize niri pa kumva ngo yo uri pa ngumeze gute twese kuvuga nk'urwaye shango ndi mu nukuragara cyumva ndagavuze n'ibindi uri live on air ngo ngo genda yambwiye amagabo nabwo mana we ndaza kumubwira off air so Chris muri iyi minsi ngira ngo urasenga by the way yego nasenga muri umukatolika cyangwa ubundi muri famille yanjye idini ryacu ni katolika ariko for right now harandi buri ibintu bigera umuntu akagira inzira nyine aca navuga ngo niba nkoze igikorwa nzi neza yuko Imana yishimiye ahantu nsengera hose ngenge mu nsengero zitandukanye tu ahantu nasengera hose hari n'abashiti banjye banyimvita bati twagiye ahantu tugaya gusenga nkajyayo no nandi umunyedini Chriss Eazy n'umuntu wemera Imana wemerera mu bikorwa Imana ishaka yuko umuntu yaremye akora kurusha uko njya mu idini runaka nkavuga ngo niho nkwami yaman uranyikubasha icyo kibazo ku munsi w'ejo nubwo twashyinguye cyangwa se twaharikeje Pst Theo
hari n'abandi bamubanjirije bitaba Imana bayiva Buravani baje pore bande bose nyine so nka Theo bose mapana Theo bose Pst Theo ni nk'ikiwe ku giti cyawe n'icyo gusigiye nk'umuntu umukristo kandi urubyiruko kunyigisho z'ingene wajya guze kurikirana niki uzamumisingaho Pst Theo navuga ngo ntago nagize amahirwe yo kumuvugisha na rimwe face to face gusa naramubonye sinagize amahirwe yo kuba inshuti nawe ariko yari inshuti na manager wanjye we Junior Giti cyane yani inshuti yanga cyane cyekano babizi so navuga ngo ukuntu yakunda kuganira na Junior n'ukuntu we numvaga kuko ibintu bye nabikurikirana kuri buri muntu uziranye niba paka inshuti yanjye nkaba of course niba paka inshuti yanjye mukamuziranye uri inshuti y'amagara mufata nk'inshuti yanjye no twatutavugana so Pst Theo namukurikiranaga cyane twatu video ndakeka n'umuntu utamukurikiranaga ntabwo yabura gukuna kubitana nawe kuri stati everywhere so navuga yuko ikintu cya mbere yanyije nuko ni umuntu nzi neza yuko hari icyo yagezeho akakomeza ameze nk'umuntu muri rubanda udafite icyo yagezeho ahubwo ufite umeze nkaho icyo yageraho yagisangira na bagenzi be so nabihaye agaciro yuko man ibintu byose dukora buri discipline no kwicisha bugufi ni ibintu bibiri bishobora kugeza ahantu kure cyane hari igihe w'umuhanzi akavuga ngo wenda afite impano gusa akimana idafite discipline idafite kwicisha bugufi mu bantu muri kumwe kuri ngewe mbona nta hantu ishobora kugeza so Pst Theo ni umuntu nzi wari ufite iyo discipline no kwicisha bugufi nubwo nagize amahirwe yo kuvugana nawe so ibyo kintu navuga ngo ikintu ntago navuga ngo nicyansigiye kuko deja nakimwigiyeho namwigiyeho yuko nyine ibyo bintu ari ibintu ngomba kwimakaza cyane kurusha uko ngumba mbikora kurusha uko nabikoraga so ngomba kwishyira imbaraga cyane ko ari byo byakugeza ahantu kure cyane nyine ukavuga uti nyine se nsizi nyuma yo kugenda man so dusoza umugani Chriss Eazy mu minsi imbere urimo urategura iki bimeze bite kuri gahunda zawe nyine none akane kantu ugiye kubazaho gatoya ndashaka kureza abakunzi ba Legacy TV aga quote of the day kari ku mutima ubutigewe hari ijambo ngenderaho runaka ariko manziza hose cyamanze okay ikintu abanze kuvuga nuko Chriss Eazy nk'umuhanzi ndikwategura indirimbo nziza vuba ngarso indirimbo yanjye nyine bakomeze barebe Lala ya Kiriku featuring Chriss Eazy vuba nani ndabahimiza cyanjye n'ama featuring menshi cyane arasohoka muri no mwaka and ijambo ryo ndibukurikizeho bisa nk'ibyo nimaze kuvuga ariko ubwo ndibanda ku muntu kandike kuvuga umuhanzi gusa ariko umuntu wese utaragera ku kintu ashaka kugeraho muri ino si ntabwo mfite imyaka myinshi ariko muri experience nkeya nyine mfite nkeya navuga ngo nungutsemo bite n'abantu bandi ku ruhande ibyo bambwira ibyo mbona nungutsemo yuko niba ushaka kugira ahantu ugera ushobora kuba ukunda icyo kintu ufite amafaranga yo gushora muri icyo kintu ufite impano y'icyo kintu ariko niba udafite kwihangana muri wowe udafite discipline udafite kwicisha bugufi ntaho wagera so ikintu nagira inama buri wese udukurikiye nuko niba ufite ahantu ushaka kugera shora discipline no kwicisha bugufi mbere yuko ushora amafaranga cyangwa se iyo mpano yawe tu haleluya amen amen asante sana brother all right arakoze cyane rero Chriss Eazy nyine turacyakomeza ndacyari Lil Pac with the best